Icyame ni ishema ku gihugu cya kabiri nuko umwana w'abanyarwanda harimo impano babonye amahirwe yo kuzigaragaza nabo bakwerekana ubushobozi bafite ariko kikaba nanone n'ikimenyetso cy'imiyoborere myiza aho buri munyarwanda wese ahabwa amahirwe angana ndetse n'ubuyobozi bwacu bushyigikira iterambere rya siporo kuba ubuyobozi bw'igihugu cyacu mu bufatanye busanzwe haratekerejwe ko mu gihugu cyacu twagira akademi noneho by'umwihariko akaba ari akademi mu bufatanye n'ikipe ifite ibigo ku isi kandi navuga ngo yabigize umwuga kugira ngo turebe ko n'abana bo mu Rwanda bakikurira muri iyo filozofi y'iyo kipe navuga ngo yabigize umwuga kugira ngo noneho babashe kugaragaza impano hakabaho ubufasha butandukanye yaba ari abatoza yaba ari ibikorwa remezo bakoresha ibyo byose ni ukubishimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuba bihari ni amahirwe no kubyaza umusaruro kuri iyi akademi yaraje mu karere ka Huye navuga ngo ni ikintu cyiza kandi kuba ari inshuro ya kabiri aba bana batwaye igikombe muri aya marushanwa ari n'imyaka ibiri iyi akademi imaze tuyibonye tuyakiriye mu gihugu cyacu by'umwihariko mu karere no mu karere ka Huye navuga ngo ni ikimenyetso ko impano zihari ahubwo hagakwiye kuba hatekerezwa n'uko haboneka n'andi marerero kugira ngo abana b'igihugu bakomeze kugaragaza impano ndetse bakomeze no guhesha ishema igihugu cyacu mu ruhando mpuzamahanga hari ibikorwa bitandukanye ngira ngo bigenda bikorwa yaba ari amahirwe ari kuri akademi ndetse ari imikino itandukanye uretse n'akarere ka Huye ibyo ni politiki y'igihugu yo guteza imbere imikino yose turabizi ko bihera mu mashuri ejo bundi twarimo tureba hano imikino ya nyuma amashuri Kagame Cup ndetse Murenge Kagame Cup nawo ugeze ahantu hashimishije ari aya makipe dufite mu turere tukayashyigikira harimo n'imikino noneho yindi tugenda duteramo inkunga abafatanyabikorwa njya murabizi ko muri iyi weekend hari Memorial Rutsindura ibyo byose ni ibifasha kugira ngo ya makipe yose ari abana ari n'abakuru bakomeze kugira ibyishimo ariko n'abafite impano zigaragara navuga ngo ni ibikorwa rero bihurirana kandi natwe dushyigikiye nk'akarere ariko ibyo byose bikaba bishingira kuri ya politiki y'igihugu igamije kuba hatezwa imbere imikino ariko by'umwihariko na buri muntu wese impano afite akaba yazigaragaza ubu rero kugira iyi akademi nk'iyi ni umwe mu buryo rero butuma ya mpano irushaho kudapfukiranwa ahubwo irushaho kugaragara ndetse n'abatoza babifitiye ubumenyi akaba ari naho bahurira nabo bafite impano noneho bakabasha kubafasha kuziteza imbere ahubwo niko bimeze ahubwo ni ugukomeza kubizamura dufatanyije n'abashinzwe iterambere rya siporo kugira ngo ibyo bikorwa kugira ngo bikomeze byo guteza imbere imikino natwe tubibonemo ayo mahirwe ariko ibyinshi nuko dubishimira ko ni ibikorwa remezo bihari ntekereza ko bikwiye kubyazwa umusaruro ariko n'ayo mahirwe iyo yabonetse kuko turazirikana ko ibikorwa remezo bikenewe hirya no hino ariko by'umwihariko ibyo dufite iyo byajwe umusaruro bigira n'ingaruka nziza zitari gusa ku iterambere ry'umupira w'amaguru ariko binafasha no ku iterambere ry'akarere ariko nicyo nakwita kumenyekana na visibility ngira ngo aba bana aho iyi akademi iri bigaragaza ko ari abo mu gihugu u Rwanda uwuhe mujyi ukamenyekana imikino nk'uko wayivuze twakira hano yije uretse ibyishimo baza kureba hano umupira ubwo n'abikorera babona abakiriya ubwo nabo ishoramari ryabo nabo rikagenda ryunguka navuga rero ngo siporo ihuza abantu igatanga ibyishimo ariko igatanga n'amahirwe ku ishoramari no mukomeza gufasha iterambere ry'akarere kacu kawe.